Ubwoba ko bayivuga cyangwa se bayimubwira. Amina araceceka, hanyuma aravuga ati: "Yego." Daniel aramwenyura ati: "Noneho ndabona nkiri mu kibazo kuko ntekereza ko ndi gukunda." Amina aramureba, amureba mu maso, aramubwira ati yuje amarangamutima menshi ati: "Rega ndabizi." Abimubwira avuga buhoro buhoro. Daniel aratangara cyane, aramubwira ati: "Urabizi? Urabizi ko nkukunda?" Aramubwira ati: "Urabizi, narabimenye kuva na mbere rwose ko wankunze cyangwa se wanankundaga." Ariko nyuma y'akanya gatoya, Amina akimara kumubwira yuko ati: "Narakubonye mbona nyine n'ubundi usa nk'uwankundaga, narabibonaga, nabikundagamo, ariko njyewe natinyaga kugukunda rwose. Nabibonaga ko wankundaga, nkabibona mu maso yawe, nkabona uburyo undeba byose, nkabona yuko ushobora kunkunda, ariko natinye kugukunda." Daniel aribaza ati: "Kuki urukundo rwaba ikintu gitera umuntu ubwoba kuba watinye kunkunda? Ni iki cyatumye utinya kuba wankunda, ko njye nagukunze, naguhaye urukundo rwanjye?"